tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom, urugo rwiza ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye buri wese amenya undi. Kwita kuri mugenzi wawe, kumenya uko yaramutse, kumenya uko yiriwe, kumubaza amakuru, kumenya ikimubabaje, ukabarana nawe, n'ikimushimishije, ukishimana nawe. Abashakanye buri wese abanyamwigendaho buri wese akimenya hari wigeze kubwira uwo bashakanye gusiba wa kumenya gahunda zanjye ngo ninapfa polisi zakubwira amakuru bene urwo si urugo urugo buri wese yimenya ngo akikoca urwo si urugo menye uwo mwashakanye umenye ko umushinzwe kandi umenye ko ikimubabaje cyangwa ikimushimishije cyagombye kugukoraho. Ngaho rero niba uri nyamwigendaho garuka ureke iyo nzira mbi. Nyagasana kumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.